Reka nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza ndetse no gukomeza kwihangana birumvikana muri ibi bihe bitoroshye. Turimo kwibuka ku nshuro ya 2026 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Iyi ni BTN TV. Reka twihanganishe imiryango yababuze ababo muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mwaka 1994 n'umuryango nyarwanda. Birumvikana muri rusange twabuze Abatutsi basaga miliyoni bose bazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Ntabwo byoroshye noneho muri iki gihe turi kwibuka kuri iyi nshuro ya 2026 mu gihe tudashobora guhurira hamwe kugira ngo umuntu ashobore guhumuriza undi, ashobore gufata undi mu mugongo bari kumwe kubera icyorezo cya coronavirus cyugarije isi ndetse n'u Rwanda. Aho rero bigaragara nk'uko inzego zitandukanye zitiribirira zashyizeho amabwiriza kwibuka biri kubera mu ngo mwe mudukurikire. Rero ubwo dukomeze twibuke twiyubaka kuko insanganyamatsiko y'uyu mwaka ibivuga. Nge rero ndi Seretse nabirusha amaboko muri kino kiganiro sindi genyine nk'uko mubibona, ahubwo turi kumwe n'umutumirwa ngira ngo muhe ikaze muri studio za BTN TV atangire abibwira. Tubaha ikaze mwibwire abadukurikiye. Murakoze cyane Celeste. Nitwa Ngabonziza Emmy, nkaba ndi umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge. Ndabashimiye ko mwakiriye muri studio. Murakoze cyane. Mwabyumvise rero ko ari umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge. Turi kumwe tugiye kureba by'umwihariko kwibuka kuri inshuro 2026 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Kumwihariko biri kubera mu ngo nk'uko byasobanuwe ndetse nk'uko narimaze kubigarukaho. Ese umwihariko gahunda Nyarugenge iteye ite? Niyo mpamvu turi kumwe n'umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere. Tugiye kumarana iminota itageze kuri 30 birumvikana kubera izindi nshingano n'akandi kazi afite, kuko murabizi ko ubutumwa bugomba gutangirwa ku maradiyo, ku mateleviziyo no ku mbuga nkoranyambaga. Ariko mbere y'uko ajya mu kandi kazi kihutirwa, ati reka mbanze ngaragarize abaturarwanda by'umwihariko abaturage ba Nyarugenge uko gahunda imeze ndetse n'ubutumwa tubagenera nk'ubuyobozi bw'akarere. Nyuma yaho ariko turahita twakira umuyobozi wa Ibuka muri aka karere, kuko iki kiganiro turamarana namwe isaha yose. Nyuma yaho tuza kuba nyine umuyobozi w'akarere agiye, turaza kwita dusigarana n'umuyobozi nanone wa Ibuka, turebe ku ruhare rwa buri wese muri aka karere ka Nyarugenge uko biteguye ndetse n'uruhare rwa Ibuka by'umwihariko uko byifashe. Reka rero umuyobozi nshingwabikorwa mubanze muduhe ishusho, ese Nyarugenge bihagaze bite iki cyumweru cy'icyunamo ndetse n'ino minsi ijana yo kwibuka? Murakoze cyane. Ndabanza suhuza abanyarwanda bose badukurikiye, suhuze by'umwihariko abaturage b'akarere ka Nyarugenge mbere y'umuyobozi, kandi mfata uyu mwanya kugira ngo mbihanganishe mu bihe bikomeye turimo byo kwibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda 94. Mbabwira ngo mukomere, kandi nk'ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu ndetse n'ubuyobozi bwanyu bw'akarere ka Nyarugenge, twese twifatanije muri ibi bihe bikomeye turimo ndetse tukaba turi mu bihe bikomeye byo kwibuka, ariko nanone tubisangiye no kwibuka tunirinda tunakumira ikwirakwizwa rya coronavirus. Ndagira ngo rero nsabe buri wese gukomera kandi yubahirize ingamba zashyizweho kugira ngo tubashe gukomeza iki gikorwa cyo kwibuka, duha agaciro abacu twabuze muri Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994, kandi tunagerageze no gusigasira ubuzima bwacu twagize amahirwe Imana ikaturokora tugasigara kuri iyi si. Reka turusheho nabwo kubusigasira kugira ngo mu gihe Imana ikidutije kuba kuri iyi si turusheho gukomeza kwibuka abacu ndetse tunabahe agaciro bakwiye. Uyu munsi rero nk'akarere ka Nyarugenge kimwe n'ahandi mu Rwanda hose nta bikorwa byo guhurira hirya no hino muri gahunda zo kwibuka. Murabizi ko twagiraga ibiganiro bihuje abatuye hafi mu midugudu ndetse hakabaho no kwibuka ku rwego rw'akarere, ndetse buri murenge ukagira gahunda yo kwibuka, tukagira gahunda zitandukanye zo gusura inzibutso za Jenoside haba hano muri Nyarugenge ndetse ubwo no mu Rwanda hose. Tukagira ibihe bitandukanye byo kugira nk'imigoroba cyangwa se umugoroba wo kwibuka, tukunamira abacu, tugasangira amateka, tugahana ubuhamya, tugakomezanya. Ariko ibyo byose ntabwo bizashoboka mu buryo busanzwe, ari nayo mpamvu mbabwira ngo bizakunda, ariko tuzakoresha uburyo budasanzwe. Mu buryo budasanzwe rero duteganya cyangwa se tunazi twese twamaze kugenda tuganiraho, ndetse nk'uko
Perezida wa Repubulika yabisubiyemo mu ijambo rye dutangiza gahunda yo kwibuka nuko tuzakoresha ubu buryo bw'itangazamakuru za televiziyo shimira na BTN yuko muri hafi yacu kugira ngo dufatanye n'abaturage bakarere ka Nyarugenge muri iki gikorwa cyo kwibuka ndetse n'amaradiyo atandukanye yaba ya leta cyangwa se ayigenga tuzakomeza gufatanya nayo kugira ngo tube hafi yanyu tuba hafi urumwe abe hafi yundi ikindi nuko igahunda yo kwibuka nanone uretse uwo buryo bwo gukoresha itumanaho harimo bitangazamakuru harimo televiziyo n'amaradiyo nanone buri wese buri munyarwanda wese asabwe kugira gahunda yo kwibuka iwe mu rugo wakwibuka uri kumwe n'abavandimwe bawe mu bana cyane cyane ubwo ndabwira nk'abo bafite amahirwe yo kuba bafite ababyeyi bafite abana se babana hari imiryango igiye ibana abo ngabo nababwira ngo niba uri mu rugo kandi ukaba ufite uwo mu bana ufata gahunda ufate umwanya ibiba ngombwa ufate nk'urumuri ucane urumuri rw'icyizere urushyira imbere ya ufate gahunda yo kwibuka abawe ntabwo kuba tudahuye umunsi ngo duhurire muri gahunda rusange ntibikuyeho yuko wakomeza gahunda yawe mu rugo kandi ukibuka abawe mu kwibuka kandi ndagira ngo nsabe n'ababyeyi abayafite abana mu rugo biwe umwanya wo kugira ngo dusangire amateka ni kenshi tutajyaga tunabona umwanya wo guha abana bacu umwanya ngo tubabwire amateka nyakuri yaranze u Rwanda tubabwire genocide n'uburyo yakozwe n'uburyo yateguwe uyu munsi wa none ndagira ngo nsabe buri umubyeyi aho ari agira agahiko guha abana mu gihe yibuka ariko abwire n'abana be amateka nyakuri ndongeraho ngo nyakuri kuko genocide kugira ngo ibe yagiye yigishwa ihera mu bana mu babyeyi itegurwa n'ubuyobozi bubi bwaranze iki gihugu bategura inyigisho zitangwa bazinyuza muri za parti politique mu mashyaka ya politique bazinyuza mu mirongo yose y'itangazamakuru bazinyuza mu mirongo yivuga butumwa mu bayoboke b'amadini atandukanye barangije bazishyira no mu babyeyi ababyeyi batangira kwigisha abana babaha uburere bubi uyu mwanya rero reka dukoreshe amahirwe dufite yo kuba turi hamwe mu ngo tugumye mu ngo turi kumwe nabo dufitanye isano mu rugo turi kumwe nabo tubana mu rugo tubabwire amateka nyakuri yaranze u Rwanda tubabwire amateka nyakuri ya genocide mu Rwanda yakorewe abatutsi tubigishe tubaha amateka mazima kugira ngo twubake u Rwanda kuko u Rwanda ntabwo ari ubutaka cyangwa ibiti tubona cyangwa imisozi gusa ahubwo u Rwanda ruhera mu muryango umuryango rero tubatswe ngo ugire ukomere kandi ushingire kukuri ku mateka nyakuri u Rwanda ntaho rwaba ruri reka rero uyu mwanya tuwukoreshe neza kugira ngo dufashe abari mu miryango yacu babashe kumenya amateka ikindi nuko nababwira nk'akarere ka Nyarugenge twavuze uburyo twateguye bwo kuzajya dukoresha kugira ngo dukomeze duhumurizanye kandi dukomeze duhane ubuhamya durusheho gukomezanya aho turi reka mbabwire ko muri iyi minsi yose uko ari 7 ndetse n'iminsi 100 yose yo kwibuka tuzagira ibihe bitandukanye byo kujya kuri aya maradiyo na televiziyo tuzabibamenyesha dukoresha uburyo butandukanye ariko gahunda ihamye n'isaha n'umunsi tuzagenda tubinyuza mu buryo bwose mu mirongo yose itandukanye ku buryo mubasha kubimenya kugira ngo turusheho gusangira amateka yaturanze yaranze u Rwanda ariko twibuka duha agaciro abacu turushaho no kwiyubaka dukomere kuko imbere niho heza nubwo dufite habi twanyuzemo reka rero muri ibi bihe tureke guheranwa n'amateka mabi ahubwo turusheho gutekereza ku byiza twakwigezaho nkomeza nanone sinabura kuvuga ko muri ibi bihe turimo byo kwibuka ubundi wasangaga duhurira hamwe ariko tukagira n'ibibazo bimwe na bimwe twabashaga gukemura ruko turi hamwe cyane cyane ibibazo bijyanye n'ihungabana uyu munsi uri mu rugo wagira ikibazo cy'ihungabana ndetse rimwe na rimwe bikaba byanagora kuba bamenya neza uwagize ihungabana aherereye he nk'akarere ka Nyarugenge nibura twateguye duha ubushobozi duhugura abajyanama mu ihungabana bagera kuri 5 kuri buri mudugudu
murabazi mubana hafi umunsi ku wundi ndetse muri ibi bihe by'umwihariko turimo twibuka bari hafi yanyu ku buryo ndetse twanashyizeho n'uburyo bwo kumenya abakunze kugira ibyo bibazo by'ihungabana ku buryo tubakurikiranira hafi muhumure rero turi kumwe kandi uwagira ikibazo ari wese tuzamutabara ndusheho no kubasaba ko abafite babana hagati mu muryango byo biroroshye kuko umwe yabwira yatabaza cyangwa akabwira umujyanama w'ihungabana ariko nk'abandi nanone bibana mu ngo zabo dufite uburyo tubakurikirana bwubahirije iyi gahunda n'amabwiriza ajyanye no gukumira no kwirinda coronavirus ubwo abajyanama iteka ryose ntibizabatungure yaguhamagaye akubaza uko umeze nuko wiriwe kugira ngo amenye amakuru yawe tubari hafi rero kandi twese nk'inzego tuzakomeza dufatanye ikindi nuko nababwira ngo twanyuze mu bihe bikomeye cyane bya genocide uyu munsi turimo turibuka ariko by'umwihariko buri wese abafite amateka yihariye nubwo harayo dusangiye nta wabura kuvuga ko nk'uyu munsi ku itariki 8 byari bikomeye cyane cyane kubarokokeye hari ya kuri Saint André Nyamirambo ndetse no muri kuri kiliziya ya Mutagatifu Karoli Rwanga kuko uyu munsi ariho abatutsi benshi bafashwe bakusangirizwaho baricwa uyu munsi turavuga bo ariko nejo tuzirikane ko muri Nyarugenge hano mu rwa Kigali ariho genocide yatangiriye bigenda bikwirakwira impande zitandukanye z'igihugu cyacu birumvikana n'ibihe bikomeye iyo usubije amaso inyuma ukareba amateka yawe wowe ukiriho ariko nanone ntukaheraho ngaho ahubwo ujye wongera uvuge ngo ko uyu munsi ndiho nkaba nararokotse nkaba nararokowe n'ingabo zahoze ari za FPR Inkotanyi uyu munsi wa none zikaba tukaba dufite igihugu tukaba dufite nyakubahwa Perezida wa Repubulika w'u Rwanda akaba uyu munsi ari we wari uri ku ruhembe rw'umuheto mu gihe yagutabaraga uyu munsi akaba ari we dufite nanone wadutabaye akanadufasha kongera kugarura icyizere cyo kubaho akongera agafasha akubaka ubuyobozi bufite umurongo usobanutse akongera kubaka ubuyobozi bushingiye ku mahame meza kandi yubaka u Rwanda harimo no kunga ubumwe bw'abanyarwanda uyu munsi ako tukaba tuvuga tuti dufite igihugu kirimo ubutabera uyu munsi tukaba tuvuga ngo nubwo byari bikomeye cya gihe twari dupfuye twari dushize twari dutaye icyizere cyo kubaho kuko nta n'uwari uzi uko ari buramuke ariko uyu munsi ukaburiho niki twakora kugira ngo dutere inga mu bitugu ubuyobozi bwiza uyu munsi wa none dushobora kuba duhari turiho twararokotse yego ibibazo birahari nta nubwo byanarangira ijana ku ijana ariko byinshi bikomeye byararangiye abana bashoboye kwiga abatari bafite ababyeyi babasha kubona ababyeyi kuko igihugu cyacu nicyo mubyeyi dufite uyu munsi abatari bafite aho kuba ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu fatanyije n'inzego zitandukanye dushaka uko babona amacumbi abageze mu gihe mu zabukuru hariho n'inshike ndetse n'uyu munsi tukibanda tugifite bakabasha gufashwa kubona inkunga y'ingoboka ituma nibura babaho reka dushimire ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu kuko nibura bwafashe uyu murongo uhamye ndetse bwubaka n'inzego zikomeye kandi nziza zifatika ku buryo nibura wacitse ku icumu uyu munsi ariho ndababwira ko nubwo ibibazo bitabura ariko mumenye ko mufite igihugu cyiza kandi kibakunda reka muri rusange yenda nse nkaho ncutsa ariko mu gucutsa reka nsabe urubyiruko nanone urubyiruko uyu munsi turi mu bihe byo kwibuka turimo turibuka twiyubaka ariko dufite imbogamizi ishobora kuba yadusenyera ibyo tumaze kugeraho imbogamizi nta yindi nuwo ari we wese wabasha gukwirakwiza ingengabitekerezo ya genocide nk'igihugu cyashyizeho umurongo uhamye ndetse gishyiraho n'amategeko cyubaka n'inzego z'ubutabera ku buryo icyaha cya genocide n'ingengabitekerezo cyo ntabwo gisaza ariko uyu munsi ntabwo habuze bamwe mu rubyiruko bafite ibyago byo kuba bahura cyangwa se bafite ababyeyi bagifite ingengabitekerezo ya genocide mpereye ku rugero rwa kure
n'urubyiruko ruri muri za diaspora aho usanga ababyeyi babo baragiye bagira uruhare muri genocide cyangwa se bakaba bari mu buyobozi bw'icyo gihe bwari bwarabibye genocide ku buryo ingengabitekerezo ya genocide bakaza guhungira mu bihugu bitandukanye byo ku isi. Dufashe urugero rwa hafi ngira ngo nk'uko tubizi twese cyangwa se bake muri twebwe babizi hari nkambonye umutwa wahoze muri zo leta muri Repubulika zabanjirije iyi ngiyi zakoze ubwicanyi zikanategura genocide. Iyo urebye usanga bashyirahamwe agenda ahuriza hamwe rwa rubyiruko rwabo abana babo. Abo bana ni inzira karengane rwose kuko barimo gushyirwamo ingengabitekerezo kubibwamo ingengabitekerezo ya genocide bakigishwa kugira nabi no gushaka bitwikiriye icyo nakwita politique bakabikora batangira babyita yuko ari ugushaka kujya muri politique ndetse no gufungura urubuga rwa politique ngo batange ibitekerezo. Uyu munsi bakaba bumva ko bari muri politique kuko ntabwo bafite amahirwe kugira ngo bamenye ukuri kw'amateka ndetse nayo babasha kubona barebwirwa n'ababyeyi babo. Ndagira ngo nsaba urubyiruko rero kugira ngo rurwanye uwo ari we wese rurwanye icyari cyo cyose cyabakururira kwishora muri ibyo bikorwa bijyanye n'ivangura bijyanye no gutandukanya umwe bw'abanyarwanda. Uyu munsi turimo tuvuga ko ari bwo ugana dufashishije kugera ku byo tugezeho uyu munsi arwanya uwo ari we wese wamuzanira ikintu kituma umunyarwanda atandukana n'undi cyangwa cyumvikanisha yuko umunyarwanda atandukanye n'undi kandi atari ukuri. Urumva ko ababyeyi ubwabo bafite uruhare mu kugira ngo tugire u Rwanda ruzima kandi benshi baranabikoze ari nayo mpamvu uyu munsi dufite u Rwanda rwiza ariko hari n'abandi bakomeje kubatwa n'izo nyigisho mbi n'iyo ngengabitekerezo mbi. Reka rero dusaba ababyeyi kugira ngo batandukane n'iyo mitekerereze n'iyo ngengabitekerezo ariko nanone dusaba urubyiruko kuyirwanya mu buryo bwose bushoboka mwitandukanye nabo mwabwize ukuri ababashije kumenya ukuri mubwire abo bakibeshya bakiri mu bitekerezo na politike ziza n'ivangura yuko ibyo barimo u Rwanda rwabasize ndetse n'isi zabasiga kuko aho ntaho bagana ntaheza bagana. Dufite u Rwanda rwiza kandi rurasobanutse kandi twizeye neza tudashidikanya yuko urubyiruko rwacu twabashije gutoza mu bihe bitandukanye uyu munsi bafite icyerekezo kizima. Reka nanone sabe yuko muri ibi bihe turimo kwibuka abacu tugerageze gusigasira ubuzima bwacu tugume mu rugo twibuke koko dufate igihe cyo gutekereza no kwibuka abacu tubunamire tubahe agaciro ariko tunakomeze zino ngamba zashyizweho zo kugira ngo twirinde ikwirakwizwa no kwandura coronavirus kuko uyu munsi dukoresha turamutse tutumviye imbaraga zose zaba zarakoreshejwe kugira ngo turokoke kugira ngo u Rwanda rwiyubake uyu munsi rugere aho rugeze zatakara zaba zipfuye ubusa kuko twakwikanga twasubiye mu bihe bibi byo gukene mu bihe bibi byo gupfusha abantu kandi bishoboka yuko twakwirinda. Reka nsabe rero wowe wacitse ku icumu reka nsabe wowe munyarwanda wari wese aho uherereye hose yuko ukwiye kumva ko ubuzima bwawe ari wowe ugomba kuburinda kandi kugomba kurinda mugenzi wawe wirinde ukomeze ugume mu rugo kandi ugire isuku kugira ngo tubashe gukomeza twubake u Rwanda dukomeze twibuke ariko dukomeze twiyubake turusheho guhamya ibirindiro urugamba turimo. Ndabashimiye nyakubaha. Murakoze cyane ni umuyobozi inshingo bikorwa wa karere ka Nyarugenge murakoze cyane kuduha ishusho ngari kandi mu buryo sobanutse bunumvikana neza muri gahunda turimo kwibuka ku nshuro ya 26 genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda by'umwihariko wa karere ka Nyarugenge. Mwabyumvise impanuro mwayitanze abakuru urubyiruko haba imyitwarire igomba kuturanga muri ibi bihe turi kwibuka twibukira mu ngo ariko mukurikira ibiganiro nk'ibi nkamwe mudukurikiye muri mu bice bitandukanye by'igihugu ngira ngo rero yasobanutse mu kanya gato turaza kwakira n'umuyobozi wa Ibuka mu karere ka Nyarugenge atubwire by'umwihariko noneho inzira ndende mu buryo buvunaguye aho
abarokotse jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda bageze biyubaka imyaka 2026 irashize. Hari bamwe bari mu mudugudu wa Kiberinka ni mu murenge wa Nyamirambo, mudugudu bacitse ku icumu rya jenoside, ariko bigaragara ko batishoboye, ariko barimo bagenda bakomeje kugenda biyubaka bigirira icyizere. Mbere yuko tubashimira kugira ngo tunasezere tumwakire mu komeze n'izindi nshingano n'akandi kazi, tunabashimira kuba mwigomwe kazi gakomeye mwarimu ufite mukabanza kuza gutanga iyi shusho kugira ngo abadukurikiye barusheho gusobanukirwa ndetse no kumva impanuro. Nagira mbanze babaze akantu gato cyane mbere yuko twakira umuyobozi wa Ibuka. Hari ubundi mbere guhurira mwe buri bishoboka, ni kenshi twabonaga rwose hari abantu bafite umutima ufasha, umutima uzirikana, umutima wa kimuntu uvuga ngo uyu muntu ahanageze ariko akomeje gukomeza kwitabwaho, bone ko tukiri kumwe. Mwabigarutseho leta n'umubyeyi dufite ubuyobozi bwiza burangajwe imbere na nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ndetse waje kwisonga mu kugira uruhare mu rwariga jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda. Nk'uwo muntu ugifite umutima kugeza ubu akavuga ati ndashaka ariko kuri buryo muri uno mudugudu wa Kiberinka n'urugero mfashe, sinzi ko bitekereza ko ashobora kuba hari nabigenza, ntabwo yakora urugendo ubu ntibyemewe, ntabwo yahuriza ahantu hamwe nk'umuntu ushaka kuvuga ngo nyamara no mu buryo bw'imibereho reka mu bihafi byagenda gutemwa, mubwira iki nk'ubuyobozi bw'akarere? Murakoze cyane. Ngira ngo reka mbabwire ko gahunda zitandukanye leta yashyizeho zirimo gufasha aba bantu abanyarwanda muri rusange, ariko by'umwihariko hari na gahunda zitandukanye zirimo gufasha abarokotse jenoside yakorewe abatutsi. Utanze urugero wenda rwa Kiberinka, ariko ni kimwe n'ahandi. Hari gahunda no muri ibi bihe turimo no kurwanya no guhangana n'ingaruka za coronavirus, hari na gahunda zitandukanye, hari na gahunda yo gufasha abantu bafite ibibazo by'imibereho bijyanye no kutabona ibyo kurya, tukabafasha cyane ko hari gahunda cyangwa se hari ibikorwa bitandukanye byabahaga amafaranga, ariko bikaba byarahagaze kubera ingamba zashyizweho zikakaye cyangwa zikomeye ariko zigamije kurinda ubuzima bw'abantu kandi ari ngombwa ko nta yandi mahitamo, kuko ubutunzi bwa mbere n'ubuzima, ibindi urabishaka. Izo gahunda rero ntago zirobanura, ntago zifata igice kimwe cyangwa se aba naba, zireba uwo ari we wese ushonje kandi watakaje bwa buryo bwamufashaga kugira ngo abeho. Kiberinka rero nayo irimo bameze nk'abo kandi nabo bitaweho. Ikindi ni uko hari gahunda zari zisanzweho, hariho nk'abahabwaga inkunga y'ingoboka, nabo barayihabwa kugira ngo iyo ngiyo ibafashe. Gusa birumvikana ko hari uwakwifuza kugira abafasha, hashyizweho uburyo busobanutse bwo kugira ngo uwifuza wese kuba yatanga ubwo bufasha, bitewe n'uko yifite cyangwa se n'uko yifuza kubikora, yatugana, yagana ubuyobozi bw'akarere cyangwa se yavugana n'ubuyobozi bw'umurenge bukamufasha. Ndetse ubwabyo hari n'uburyo abaturage hafi aho ngaho baniyegeranya bakavuga bati dufite mugenzi wacu ufite ikibazo cy'imirire cyangwa se cy'imibereho, kubera ko akazi runaka yakoraga kamufashaga kahagaze. Ibyo nabyo birakorwa rwose, nta kibazo kirimo. Uburyo aramutse ari hafi aho mu mudugudu cyangwa se ari muri ako kagari, ni ukwegera gusa ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bakamwereka uburyo biri bukorwemo, akabasha guha inkunga, gutanga inkunga ye nk'uko buri munyarwanda wese arimo abigenza. Abandi banini navuga nk'imiryango, ibigo bitandukanye bishobora kwifuza gutanga iyo nkunga, batubwira nk'ubuyobozi bw'akarere tukabafasha kubereka aho igezwa ku buryo yagera kubo igenewe. Ni uburyo bwiza kandi ni umutima wo gutabara, ntabwo abanyarwanda bigeze bawuhagarika kuko iteka ryose byaranaturanze. Uretse n'ibi bihe turimo byo kwirinda no kurwanya coronavirus no mu bihe bitandukanye, buri wese mu bushobozi bwe yashoboraga kugira uwafasha, akunganira umuryango cyangwa se akanunganira na leta iyo hari nk'uwabagaho afashwa ariko afashwa na leta. Kugira ngo rero rwose mbabwize ukuri yuko turi kumwe kandi twiteguye gukomeza gufatanya namwe, ishimira n'abafite ibitekerezo byiza nk'ibyo.
hanyuma yendangana no kumusozo kuko ndeba amasaha yihuta. Twababwiye ko mu bihe bitandukanye guhera uyu munsi kukomeza n'iminsi muri iyi minsi irindwi yo kwibuka ndetse no mu minsi ijana yo kwibuka tuzakomeza kugenda tuhumurizanya duhana ubuhamya bushobora kudufasha mu kwibuka kandi tuniyubaka ndetse tuzagira n'ibihe byo kubonana no kugira n'urubyiruko tubona ibyiciro bitandukanye urubyiruko rufite ubuhamya kuko uyu munsi wa none nirwo Rwanda rw'uyu munsi ndetse niwo tuzaraga iki gihugu kuko aribo bagifite imbaraga abo bose bazagira igihe cyo kuza kuganira namwe mu ngeri zitandukanye buri wese yumva uruhare rwe akwiye kugira ndetse duhana ubuhamya budukomeza muri iyi minsi ndagira ngo rero mbashimire kandi mbizeza ubufatanye muri ibi bihe mbahumuriza mwese kugira ngo mukomere kandi turi kumwe nk'ubuyobozi turi kumwe nk'igihugu cyacu ufite umubyeyi igihugu cyacu wabuze uwawe wabuze umubyeyi wabuze abana wabuze abavandimwe ariko ntabwo wabuze igihugu kandi ufite igihugu cyiza buri wese yakwishimira buri wese yifuza ariko ikiruta byose dufite n'ubuyobozi budutekerereza bukanadutabara aho biri ngombwa bukadufasha mu kugira gahunda zisobanutse zidufasha kurenga amateka yatwagize mabi akomeye ahubwo bukarushaho kubaka amateka meza kugira ngo igihugu cyacu gikomeze kijye imbere kugira ngo rero bahumurize kandi mbihanganishe muri ibihe turimo dukomeze twubake twiyubaka kandi dusigasire aya mateka kugira ngo nibura bazadukomokaho bazabashe kumenya amateka me twanyuzemo ariko gakuriremo amasomo yo gukomeza kwiyubaka yo gukomeza gusigasira ibyagezweho saba yuko nahuri wowe ufite akanya ko kuganira n'abana nibyo ariko nanone niba ufite imbaraga zandika kandi ukaba ufite ubumenyi bwo kwandika andika amateka yawe wihariye nko mu muryango kugira ngo ayo mateka abashe kuzafasha abana bawe ndetse ayo mateka ashobora no gukusanywa agahurizwa hamwe ku buryo ashobora kugira amateka yaranze agaciro runaka cyangwa se akarere runaka bityo tukabonera hamwe amateka yaranze u Rwanda na yaranze Jenoside yakorewe Abatutsi kuko umuti ukomeye cyane urimo wo kugira ngo twirinde ingengabitekerezo ya Jenoside kwirinda gusubira mu icuraburindi u Rwanda rwanyuzemo kwirinda gusubira mu bihe twaburiyemo abacu ni ukusigasira amateka twanyuzemo amateka yacu mu Rwanda amateka yacu twihariye mwandike rero akanya ubonye andika hamize inyandiko tuzazifashisha mu bihe biri imbere ndetse n'uyu munsi ndabashimiye murakoze cyane ni umuyobozi w'ishyirwa ku rwa karere ka Nyarugenge turabashimiye cyane ku ijambo ry'ikizere ijambo ry'ihumure ijambo ryitwubaka ryubaka abanyarwanda batura Rwanda by'umwihariko bo mu karere ka Nyarugenge ndetse n'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda by'umwihariko nizera ko mukomeje kugira ihumure no gukomeza kwiyubaka mureke twibuke rero twiyubaka rakoze cyane reka tumireke kugira ngo akomeze n'izindi nshingano na kandi kazi kuko ubuzima bwo bugomba gukomeza bagomba kuturebera abayobozi kugira ngo barusheho kudutegurira ejo heza hazaza twibuke twiyubaka kandi tugume mu ngo zacu tunirinda icyorezo cya coronavirus reka tubashimire mwe mudukurikiye tugiye gukomezanya nyuma karuko gato cyane na n'umuyobozi wa Ibuka mu karere ka Nyarugenge nanone nawe araduha mu buryo buvunaguye aho abarokotse Jenoside muri Nyarugenge bageze biyubaka muri iki gihe turi kwibuka kuri inshuro ya 26 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda turabashimira umuyobozi ishyirwe ku rwa karere ka Nyarugenge mwakoze cyane nakoze cyane namwe mudukurikiye mwe ntimujye kure turacyari kumwereka nkomeze nshimire mugenzi wanjye Jeff niyo nzima twita mwene mirasano niwe warufashije kwa ngubyimo dufashije kugira ngo aya majwi n'amashusho akomeze kubageraho ameze neza reka dufate akaruhuko gatoya Jeff dufashe twongere tugaruke ku butumwa bwanya kwa president wa Repubulika yatugejeje ku munsi w'ejo atangiza kwibuka ku 26 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda Banyarwanda mwese inshuti z'u Rwanda turi muri cyagihe buri mwaka aho bigorana kuvuga neza icyo umuntu atekereza n'ikiri ku mutima dufatanije twese kwibuka ku nshuro ya 26 nk'uko dusanzwe tubigenza kandi bizahoraho ndagira ngo mbanze nshimira abanyarwanda aho bari hose mu gihugu mu ngo zabo
n'inshuti zacu bakurikira uyu muhango wo kwibuka. Ndashimira kandi uruhare rwanyu mu gukurikiza ingamba zidasanzwe ariko ngombwa zo kurwanya icyorezo cya coronavirus mu Rwanda no ku isi hose. Uburyo bwo kwibuka uyu mwaka rero buragoye ku barokotse n'imiryango yabo no ku gihugu cyose, kuko tudashobora kuba hamwe ngo buri umwe ahumurize undi. Ntabwo byoroshye, Abanyarwanda tumenyereye kuba turi hamwe mu bihe nk'ibi, tugafatanya tugahuza imbaraga zacu twese. Ibi tubikora mu mihango ku rwego rw'igihugu no mu bindi bikorwa nk'urugendo rwo kwibuka n'ijoro ry'icyunamo n'ibiganiro aho dutuye. Ariko ibi bihe turimo bidasanzwe ntibishobora kutubuza kuzuza inshingano yo kwibuka no guha icyubahiro abo twabuze no gukomeza abarokotse. Hahindutse uburyo bw'ibikorwa gusa. Uyu munsi turibuka amahano twanyuzemo n'ibyo twatakaje umuntu ku giti cye n'igihugu. Tuzakomeza kwigisha Abanyarwanda babyiruka ubu n'abazakurikiraho ibyabaye ku gihugu cyacu n'amasomo twabikuyemo. Aya masomo turayashyira mu bikorwa kugira ngo azagirire akamaro abazadukomokaho. Ibi byose twize mu mateka yacu ni ibikomeza ubumwe bwacu, birimo agaciro k'ubuyobozi bwiza bwita ku mibereho y'abenegihugu. Twamenye akamaro ko gukorera hamwe tukubaka ejo hazaza habereye Abanyarwanda bose. Ubudatezuka n'umutima w'impuhwe biranga Abanyarwanda bizakomeza kudufasha mu kunyura mu bibazo bishya duhura nabyo, harimo n'ibyo muri iyi minsi. Abatuye ku isi twese duhuriye kuri byinshi ku buryo ubuzima bwacu ari urusobe. Tuzakomeza rero gutanga umusanzu wacu kugira ngo isi irusheho kuba nziza, dusangira amateka yacu n'ibitekerezo bifasha guhanga ibishya dukura mu muco wacu n'abo bishobora kugirira akamaro bose. Kugira dutya ni ukongera icyizere gituma turushaho kuba abantu bazima, kandi kitwibutsa ko nta muntu umwe wenyine wigira. Ndabashimira rero mwese, murakoze, Imana ibahe umugisha. Okay, turakomeje rero mu kanya gato nibwo twari kumwe n'umuyobozi ushinzwe bikorwa wa karere ka Nyarugenge, mbabwira ko ku nshingano nyinshi ndetse tunamushimira umwanya ukomeye yigomwe ku kazi gatandukanye, ariko akavuga ati uko bigenda kose ubutumwa naho bugomba gutangirwa ni ku bitangazamakuru bitandukanye. Ati rero ko ntangira ubutumwa kuri BTN TV ku Banyarwanda muri rusange n'abatuye akarere ka Nyarugenge, by'umwihariko tubagezeho ubutumwa na gahunda yo kwibuka kuri inshuro ya 26 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda uko imeze, uko iteye, ndetse aduhaye n'impanuro ikomeye uburyo tugomba kwitwara, uburyo tugomba kwirinda ingengabitekerezo ya Jenoside aho iva ikagera hose, ndetse n'ibyo bishamikiyeho byose, ndetse adusaba kurushaho nyine kwibuka kandi twiyubaka duharanira kugira ejo heza hazaza. Yongeye kutwibutsa ko dufite igihugu gifite abayobozi beza kandi badukunda, ndetse agaruka kuri nyakubahwa Perezida wa Repubulika, umwe mu bari ku isonga mu guhagarika Jenoside yakorerwaga Abatutsi mu Rwanda mu 1994. Kuba rero ari umuyobozi mukuru wacu bikaba biduha icyizere ko byanze bikunze tugomba gukomeza kubaho. Nari nabibararikiye mbabwira ko twita twinjira kandi nanone ku bundi butumwa bw'umwihariko noneho bw'umuryango wa Ibuka ku rwego rw'akarere ka Nyarugenge. Turi kumwe n'umuyobozi wa Ibuka muri aka karere, tubaha ikaze muri studio za BTN TV. Murakoze cyane. Muhite munibwira abadukurikiye. Nitwa Rutayisire Masengo, nkaba mpagarariye Ibuka mu karere ka Nyarugenge.
Ntabwo tufata umwanya munini w'umuyobozi ushinzwe ikorwa muri aka karere amaze gutanga ubutumwa ariko nkamwe muharanira cyangwa se mureberera inyungu z'abarokotse jenoside akorewe abatutsi mu Rwanda tuzi ko ubuzima butaba bworoshye ntiba bworoshye ibibazo nabyo bitoroshye noneho kwibuka nta nubagira iruhande kugira ngo abahumurize bitewe n'iki cyorezo cya coronavirus tudashobora guhurira hamwe kugira ngo babone ko turi kumwe ariko noneho ubu turi kumwe dukoresheje uburyo bw'ubutumwa bugomba kubageraho ubwenda badukurikiye burimo bageraho kandi hakoreshejwe uburyo bwagenwe amaradiyo amateleviziyo uburyo bw'imbuga nkoranyambaga ubu turi kuri televiziyo abadukurikiye ndetse muri rusange mwaduha ishusho muri Nyarugenge uko kwibuka twiyubaka bikomeje kugenda muri no minsi turiho yego murakoze ishusho muri Nyarugenge ndakeka umuyobozi wa karere ya hari cyo yabivuzeho mbere yuko tariki ya karindwi z'ukwezi kwa kane uyu mwaka dutangira kwibuka hari amanama menshi twakoze duteganya yuko hari ibibazo bishobora kuvuka cyane cyane ko twiteguraga kwibuka mu buryo butandukanye n'ubwo twari dusanzwe twibukamo kubera cyorezo cyaje cya coronavirus cyaki cyorezo rero niyo mpamvu twari twakoze amanama menshi mu rwego rw'ihungabana ubu dufite abantu twabishinze kuva ku isibo ku kagari ku murenge bikatugeraho no ku karere noneho dufite ama numero de telefone dufite mbese uburyo network turimo gukoreramo kugira ngo hatazagira umuntu wacu uhungabana hanyuma bikaba byarushaho kuba bibi kubera yuko atibutse mu buryo bwari busanzwe ibindi rero ni ibibazo biri rusange ni ibibazo by'ubuzima ariko nagira ngo nkuko umuyobozi yabivuze turayifatanya twese ni ikibazo cy'abanyarwanda bose ni hagari ikibazo cy'abacitse ku icumu gusa rero ndagira ngo nanone kubera uyu mwanya mumpaye profite nihanganisha abacitse ku icumu mbabwire yuko rwose uwarokotse jenoside arokoka amasasu arokoka imbunda arokoka abanzi bashaka kumwica arokoka imvura arokoka ibigunda arokoka amasaka aramutse atwawe n'aka kantu katanagaragara kitwa virusi byaba ari akababaro gakomeye cyane none ndagira ngo mbere na mbere mbanze mbashishikarize gukurikiza umurongo igihugu cyacu cyaduhaye tugomba kugenderaho ndagira ngo rwose munaprofite buriya hari ibibi byo kwibuka turi mu mago yacu ariko hari ntihaburamo n'agapoint kamwe kari positif aho gapoint rero ni ukwicara tukaganira ku mateka yacu buriya mbere yuko iyi corona iduteza ibi bibazo mu myaka 25 yose twagiye twibuka bifatanyije na shuguri z'ubuzima ukabyuka mu gitondo ukajya mu kazi saa munani ukajya mu biganiro ariko ntubona umwanya wo kuganira n'umuryango wawe n'abana bawe n'umugore wawe uyu munsi rero uwo mwanya urahari noneho ni uburyo bwo kweshanja amateka mukaganira hari amafamiye amwe n'amwe umuryango wabashije kurokokamo abantu babiri cyangwa batatu rero buriya uyu mwanya ni umwanya wo kwibukiranya amatariki kwibukiranya uko byagenze ikindi nanone turimo kushishikariza abantu ni n'umwanya wo kuba wafata ikaramu ukaba wakwandika ukakandika amateka yawe ejo n'ejo bundi uramutse uvuye ku isi aya mateka yawe agasigara akazakoreshwa mu gihe abana bacu bazaba bari ku isi batabonye iyicwa rubozo abatutsi bahuye naryo nabo rero nagira ngo mbakangurire bagire ibyo bandike bibuke bagire umwanya w'isengesho bagire umwanya wo kureba ibiganiro igihugu cyateganyije bakurikire ibyo batari bazi babimenye amateka buriya iyo tuvuga jenoside yabaye mu Rwanda hose yabaye cyangugu abakurusumo abanyagatare hose ni ukuvuga ngo ibyabaye icyangugu si byo byabaye hano muri Saint Paul aho narokokeye si byo byabaye muri Saint Andre ni ukuvuga ngo ni umwanya rero wa bya biganiro amateleviziyo n'amaradiyo barimo guhitisha ni umwanya wo kugira ngo ugende wunguka experience ya jenoside ugende wunguka ubuhamya butandukanye n'ubwo wahuye nabwo wowe nabwo rero turabasaba gukurikirana ibiganiro ku maradiyo hanyuma no kuganiriza abana rero ibyabaye kuko abana bacu buriya ntabwo basobanukiwe cyane ariko uyu munsi ukubigisha ukababwira uko byakugendekeye ndetse n'utazi kwandikisha mashini akabwira abana b'ubungubu igihugu cyaduhaye uburyo
abana biga natwe nabize barize ukaba wareba impapuro zingayo kandi ku buhamya bwa ukabushyira hariya buryo tukazabwiyambaza mu gihe kizaza muri makeya rero bavandimwe mwacitse ku icumu rya genocide yakorewe abatutsi mu 1994 ndaya ngo mbashishikarize nongere mbisubiremo ko byaba bibabaje kwicwa na kariya gaga kavirus utarishwe ni nubuhiri utarishwe n'amasasu rwose mugerageze gukurikiza gahunda ya leta. Turagenda dusatira umusozo nk'uko nabibabwiye twe twaje kwa kimubuzo cyangwa ikorwa waka karere ka Nyarugenge yagarutse kuri byinshi namwe mukomeje gutanga ihumure ndetse no gusaba by'umwihariko abacitse ku icumi rya Jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda kurushaho kohereza amabwiriza ya leta kugira ngo twirinde coronavirus. Niba umuntu yararukutse rwose umupanga wari muri hejuru buhiri imbunda nk'uko murimaze kubivuga ahasigaye twikomeze twirinde leta no mubigeye yari kugira ngo akomeze adufasha tubi hafi hanyuma natwe ariko dufatanye aho turi dukomeze dusengera umugozi umwe hashobora kuba kuri telefone no gusengera umuntu rwose gutya kuri telefone ukamamagara ubutumwa umeze ute ukakomeza kumuhumuriza umwubakamo ikizere kugira ngo abone ko afite umuri iruhandi atari wenyine. Ngira ngo ntabwo tubufate umwanya munini perezida w'ibuka muri aka karere ka Nyarugenge kuko ku munsi w'ejo ku masaha tuza kubabwira ariko bidendutse uri mu masaha yine nk'uko n'ubuyobozi bwacu maze kubitwemerera ndetse namwe mukaba mwabitwemereye mwari mugarutse uburyo mwarukokiye muri Saint Paul hano mu mujyi wa Kigali hari abandi barukokiye hari ya Saint Joseph Nyamirambo haraburukokiye muri Saint Andre hari n'ubuhamya bukomeye hari n'urubyiruko nanone ubwarwo nk'imbaraga z'ejo heza hazaza imbaraga z'ubaka igihugu ubuhamya bwabo dukeneye ku munsi w'ejo mu dukurikira ntimuzagiye kure ngira ngo mugiye gutanga ubutumwa nko mu munota umwe gusa ntabwo tubigaruke kuri byinshi ejo muzatubimburira mu buhamya hanyuma ndetse n'abandi batanga buhamya tuzagenda tubana nabo mu masaha atandukanye ejo dure mu masasa yine kuzageza saa sita tuzaturi mu buhamya butandukanye ubwo muzabanza kuduha wenda ni bwinshi cyane ubuvuze bwakwira bugake ariko nukuzakora incamake yabwo kugira ngo turusheho no kumenya aho tuvuye kuko hari bamwe nda mu rubyiruko bavutse nyuma ya y'igihumbi kimwe 1994 nyuma ya Jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mugomba kuzamenya ngo ese ibyo bimeze gute hari ababyumva gutya gusa mukumva ibiganire ko n'ubuhamya baba bukeneye kugira ngo ni byiza gusubiza amaso nyuma tukareba tuvuye he tugeze he turimo turagana he bidufasha kugira icyizere kugira ngo gahunda za televiziyo zo mu kanya zikomeze ndajya mufate nk'umuntu umwe cyangwa ibiri mugire ubutumwa mutanga bw'umwihariko muri aka karere ka Nyarugenge ingamba zari z'umwihariko by'umwihariko ku bacitse ku icumu nk'uko mubivuze nagira ngo nshishikarize abantu ejo kuzakurikirana ikiganiro tuzakora hano kuri televiziyo twatumiye abatangabuhamya nabo barangije kutwemera ko bazaza nk'uko nabivugaga mu kanya rero nabakanguriraga gukurikirana ibiganiro ku mateleviziyo biba byiza iyo ubuhamya bwawe ubuhuje n'ubuhamya bw'undi muntu noneho bukaba bumwe noneho nawe ukumva yuko uko wabaye buriya biranafasha cyane hari igihe wumva yuko ari wowe wababajwe cyane kurusha abandi yumvise ubuhamya bw'undi muntu ugerageza kubyumva ukavuga uti bya bintu ntabwo ari njye genyine byabayeho ni bya bindi rero umuntu abavuga ngo ni icyizere bikongerera kugira icyizere cyo kubaho nabakanguriraga rero yuko ejo rwose twaba turi kumwe tukaganira tuzaba dufite umwanya wo kuganira twatumiye abacitse ku icumu bahuye n'ibibazo muri aka karere ka Nyarugenge. Murakoze cyane reka tubashimire. Masengo ni umuyobozi wa Ibuka mu karere ka Nyarugenge turamushimiye cyane reka tunashimire by'umwihariko nubwo ariwe twabanje kwakira mbere umuyobozi w'ishyaka rikuru w'akarere ka Nyarugenge ndetse n'ubuyobozi bwacu bw'igihugu bukomeza kutureberera kugira ngo ubu butumwa bukomeze kugera ku bantu benshi kandi bukomeze kugenda bububaka ndetse bunatanga ihumure n'ikizere natwe turabahumurije mureke dukomeze twibuke twiyubaka tunirinda icyorezo cya coronavirus aho muherereye mu ngo zanyu mwirinde nyaboneka gusohoka no gukora ingendo zitari ngombwa kwibuka mwabyumvise uburyo dushobora kubikoramo ko ushobora no kwicara ukandika amateka ukaba wakwandika rwose n'igitabo ubuhamya bwawe cyangwa se n'ubutumwa wanditse iyo message yawe ikaba yagera no ku buyobozi bukabwanakusanya ubwo butumwa bwose bukarushaho kuzagenda butwubaka
Reka ngushimire mwakoze cyane. Murakoze namwe. N'abari mudukurikiye mwese ndabashimiye, mukomeze mugume mu ngo zanyu amahoro, mukomeze munogirwe na gahunda igihugu cyacu kitugenera zo kurushaho kudushishikariza kugira icyizere no kwiyubaka. No guharanira ko ejo hacu hazaba heza. Dusenyere umugozi umwe, duharanire twese icyaduhuza nk'abanyarwanda, icyadutanya tukime amahirwe, tukime umwanya, tugitera umugongo, ahubwo duharanire ejo hazaza. Dusenyera umugozi umwe, turi abanyarwanda, twubaka igihugu cyacu. Reka twihanganishe ababuze ababo muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu 1994. Turi kumwe mwese, mwihangane, twibuke, twiyubaka. Gindi serete n'abishimako, mukomeze mwihangane.